Cheetah Magic. Nagiye ndi mutoya cyane abantu ku buryo bibazaga yuko niba urwo rugo nzarurambamo none ndusaziyemo. Nirihe jambo wibuka mama wawe yakubwiye mbere yuko winjira mu rushako? Ikintu nibuka yambwiye yarambwiye ngo njye ngerageza guca bugufi. Ni nk'iyihe mpamvu cyangwa nk'iko se umugabo yagukorera bikagera ku rwego rw'uko bikunaniye? Cyere ubuse ni iki umugabo wanjye kugeza ubu yankorera? Keretse wenda agerageza anyereka sayini z'uko ashobora kuba yanyica. Ikintu cyatuma anyambura ubuzima bwanjye wenda nicyo kintu cyatuma wenda ndufa. Hari ukuntu ubikora iyo utegetse bigatungana. Hari ukuntu ubikora. Afite imico myiza, arasenga, yubaha Imana, icyo tukagihuza. Hari umuntu ukunda wubaha Imana ariko ugasanga ntayubaha. Cheetah Magic. Reka nkwifurize ibihe byiza kandi nguhe ikaze wowe ureba Cheetah Magic TV online. Nguhaye ikaze kandi ndagushimiye kuba warakoze subscribe. Ibihumbi n'ibihumbi, abarenga 100,000 mwahisemo gukora subscribe kugira ngo umunsi ku munsi tujye tubagezaho contents ndetse namwe muduhe ibitekerezo ku biganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Tubagezaho sinema, tubagezaho imyidagaduro mu buhanzi, mu bugeni n'izindi ngeri zinyuranye. Uyu munsi turi buze kwibanda kuri sinema. Bahaye ikaze muri iki kiganiro, nicaye kuri Shiba Hotel hano mu Kiyovu. Yugane n'abatumirwa nk'uko muri kubabona, duhereye kuri Diana turi kumwe none aha ngaha. Meze neza Diana? Yego meze neza. Nange vuga ngo biragaragara, ariko iyo umuntu yivugiye uko bimeze burya biba ari sawa cyane. Niki gitumye Diana amera neza? Nugiye ikibazo wavuga Diane cyangwa Diana byose ni kimwe. Numva guspelling izina ry'umuntu uko we yiyita ari byo biryoha cyane. Nta kibazo, meze neza nk'uko ubibona. Nyine ikintu kinera kuvuga ko meze neza ni uko iyi saha ndi muzima, ndimo guhumeka umwuka w'abazima, kandi hari abo byanze mu ijoro rishize, ariko ngiye kuba uzi isaha turi kumwe tuganira mpumeka ndi muzima nta rukingo rwanjye mbabara, nicyo gituma numva meze neza. Diana turi kumwe none aha, ntaragira kuri uriya musore muri kumwe, urase ni umusore araza kubitubwira. Diana turi kumwe none aha, ni muntu ki mu ncamake? Diana nitwa Mucyo Diana, nk'uko twatangiye tubivuga ndi umumama, mfite umugabo, dufitanye abana batatu b'abahungu. Mucyo ni Mucyo ni uwo nguwo. Abana batatu b'abahungu. Maze igihe kingana iki ugeze mu rushako? Maze imyaka 10. Ndimo ndasatira 11. Ubwo ni 2009 mwasezeranye? Yego. Kwa 11. Nuwo ngo ni Mucyo Diana turi kumwe, akaba ari umukinnyi wa filme. Bombi bahuriye muri filime, ariko kambanze mpikaze uriya musore nawe abibwire. Murakoze. Nitwa Dan Gakwaya mugabo. Ijwi ryawe ntabwo rihura n'ibigango ndi kubona ukuntu umeze. Nikumva ntabwo biri guhura nuko kabisa wakoze imyitozo kabisa. Ntabwo ishati igiye gucika. Ajye wambara binini nk'uku uko bibeze. Bimeze neza Dan? Ni amahoro. Biracamo kabisa. Ubwo nka kwa kundi Diana yatubwiye ati iyo uri guhumeka umwuka w'abazima bimeze fresh. Dani turi kumwe none aha, ukintu uri rurango ninjiye muri filime tutarayigeraho. Dani turi kumwe none aha ni muntu ki mu nshamake? Mu nshamake Dani ni umusore utarubaka w'imyaka 29 y'amavuko. Ndi umunyarwanda, nkina muri iriya filime nitwa Rugamba. Akina ndi umupapa. Uri umukristo? Ndi umukristo. Diana ntabyo namubajije ariko ibyo aribyo byose. Nanjye ndi umukristo. Ni Diana tugiye kuganira ndetse na Dan. Amazina yenda gusa ariko ntabwo bavukana, nubwo bose muri kubona ari inzobe. Ntabwo bavukana, bahuriye muri filime yitwa Umusonga. Ni filime nshya tugiye kuganiraho birambuye. Ni filime bimeze neza cyane kuri YouTube. Ni filime nshya, filime ya gikristo rero tugiye kuganiraho muri rusange. Ukinamo witwa Sara? Yego, nyinamo nitwa Sara. Sara wo mu Musonga, ni gute wamubwira abantu bari kutureba none aha ngaha? Sara wo mu Musonga
nyina mfite urugo mfite n'umugabo ariko umugabo navuga usa nkaho udashobotse utabasha kwita ku rugo rwe ari urugo rumeze neza pe rufite byose rufite amafaranga ariko rufite umugabo utabasha kubeshaho neza umuryango we utazi kuruhahira utazi gufata neza umugore we so ariko umugore we Sara akabyihanganiramo muri urwo rugamba rwose akarwihanganiramo akagerageza uburyo bwose abasha kwihanganira ibyo bigeragezo by'umugabo we ariko bidatuma yatandukana nawe akomeza kumwihanganira kumucira bugufi gukomeza kubana nawe muko uwo mugabo w'amezi kwari kukoze ngo niwe Sara ni nk'ibihe bikorwa umugabo muri filime abari kugukorera kwakunda abagore mugira kwihangana ukabyihanganira urukundo rugakomeza icyankorera no kutabasha gutanga amafaranga yo guhahira abana ngo kugira ngo turye tumere neza na kutubwira nabi kumbwira nabi kunuka nibyo bintu usanga kenshi abari mu kumurira bitarimo kukuzaniraho abandi bakobwa cyangwa ngo abajyemo nabyo birimo umugabo ntagashobotse nkuko twatangiye tubivuga muri filime ntagashobotse n'ubusinzi burimo afite umugore mwiza w'umukristo nkawe yego ibyo byose akabirengaho impamvu tuba turimo bikina tuba tubyigisha ntago twarebye hanze ibyo ni ibintu bikunda kuba ufite umugore w'umukristo nta kibazo atwaye ariko ugasanga afite umugabo udashobotse gutyo ariko tugashaka kugaragaza ko umugore umugabo nubwo yaba ameze gutyo ariko afite umugore muzima mwiza wihanganira ibyo bigeragezo byose urugo rwakomeza rukabaho reka tuve muri filime tujye mu buzima busanzwe tuganirize Diana Diana mu buzima busanzwe ufite umugabo mubanye neza iyo myaka yose kuba mugikomezanyije nuko umubano ari mwiza kandi ugishyigikiwe n'Imana nkuko nk'igihe mwambikanaga impeta aricyo wifuzaga umugabo ufite izo ngeso wabasha kubana nawe mu buzima busanzwe mu buzima ari mu buzima busanzwe nabibasha numva uwo mutima Imana yarawumaye aba yari mu buzima busanzwe nizera ko nabasha gusenga Imana ikabimfashamo gusenya buryo gusenya nagariye ikintu sinanze yuko hari uwo byananira burundu akaba yabyihorera agasenya akagenda ariko mu gihe nabyaye mfite abana nk'abo ngabo kugira ngo umugabo aba afite ingeso zimeze gutyo maguruke n'abana banjye ngende ngiye ku giti cyane numva nta mahoro byamo nakwihanganira urugo rwanjye nkasenga Imana nkashasha uburyo nunga abana banjye nkasengera n'umugabo wanjye nkagerageza uburyo bwose nabasha kumucira bugufi yani yageze ubwoba nabasha kumucira bugufi nshakisha uburyo nareba yahinduka nk'abantu ariko bitavuze yuko hari abo byanga pe hari abo byanga mu rushako ntibigende neza Dani ko wagize ubwoba iyo mu bikina muri filime ari kutubwira story ubona umusore yakonje kuri uyu muntu ufite ukuntu yateruye iyo yakonje ubona bibabaje cyane kubera iki biri kugutera ubwoba ni ukubera ko utarajya mu rushako ni ukubera bimeze bite nari ndi wo gukurikirana ngo numve mu by'ukuri avuze uruhande rwe numva ni byiza ariko bishobokera bakeya ndetse nkatwe n'abantu tutarashaka hari igihe uba wumva wabo biretseho gato nizo mpamvu zituma ku myaka 29 utarashinga urugo bimeze bite imana yabanjiremo ibintu umufasha yari ataraboneka barahari benshi nabonye no muri telefone yawe barimo batari bakeya ntago babura nk'uko nawe batabu niwe turi kuganiriza Sara yari kutubwira uko Sara wo muri filime Umusonga ameze hanyuma nawe ndashaka kutubwira rurangwa ni mugabo ki muri filime ukina uri umugabo mu buzima busanzwe uri umusore ariko rurangwa muri filime ni umuntu umeze ate muri make rurangwa ni rugamba ntago ari rurangwa rurangwa kuri kunzamo cyane rugamba mu Musonga ameze ate ni umupapa ufite urugo rushyashya ntagafite abana afite umudamu bamaze igihe gito bashakanye ariko bafite ibigeragezo bigiye bitandukanye biva ku muryango mbese ni umupapa
wirukanwe muri kampani na kuko yari kampani y'umuryango kandi umuryango ntago bashaka abantu basenga imana rurema bafite izindi imana bibigirwa imana basenga rero bakumva yuko nta muno mu muryango wabo ukwiye gutandukira icyo ngicyo igihango bahanye n'imana zabo none sasa rero kuba rugamba ubirengaho rugamba rwose abasenga imana rurema ndetse n'umudamu we baravuye muri ibyo by'ibigirwamana rero bikaba intambara ikomeye cyane ku miryango yabo yaba ari kwasebukwe cyangwa se ku muryango we avamo kandi abafite kampani akoramo ndetse n'imitungo hafi ya yose ibifiteho uruhare umuryango we noneho rero mu buryo bwo kugira ngo babakandamize cyane babavane ku mana yabo bagerageje kurwanya urugo rwabo boherezayo uwitwa Dina ni mukuru w'umugore wanjye muri filime ni mukuru wa Mutesi noneho aza ari wo kudusonga no guhora atubabaza cyane atwumvisha yuko uri kwa Sara so ni muri ubwo buryo rero filime ni kwikomeje kumera batwambura imitungo batuvanaho imodoka zacu n'amazu ariko umugore wanjye akabishuti ya Sara cyane Mutesi nuko uko filime imeze ubonye wa mukobwa mwiza wo muri Tibet witwa Claire na wasigaye akina mu musonga akina ari umugore akinamo ni ukina ari umugore wawe muri filime ari Mutesi ari mukuru wa Sara ni murumuna w'uwitwa Dina ariko akaba inshuti ya Sara donc mukaba ari muri famille zifite ukuntu zigiye zihuye hanyuma ugakinana na Claire bamusuje cyane mbaze nde ari we mukina bimeze neza cyane filime umusonga wayireba mu buryo bworoshye ukaba supportinga bigakomeza kugenda neza reba muri comment section twayipininze kugira ngo ugende ubashyigikire urebe ukuntu bimeze muri rusange ubundi bikomeze kugenda neza ama episode ya mbere amaze kugeraho na se byaba byiza umuntu ahereye kuri episode ya mbere umuntu akomereje kuri episode ya vuba yasohotse muri cyumweru yaryohe cyangwa ntabwo yaryoherwa neza atangire mugende muhere kuri episode ya mbere murebe ukuntu bimeze ni filime nziza rero wagenda ukareba kandi ugakora subscribe ni filime ya gikristo nabyo ngiyongereho Sara ni umukristo cyane ngomba nako kujya nkongeramo kandi ni ibyanyabyo Sara muri ubu buzima tubamo kenshi na kenshi ukunda kumva imibare y'abantu bananiwe ingo urushako bikanga bikagera kuri rwa rwego aho batandukana za divorce zikaba amakimbirane mu muryango akaboneka ibyo byose bikaba muri rusange divorce iterwa n'iki kugira ngo twumve ngo umugore yaruvuyemo n'abagabo nabo basigaye bahukana biri guterwa n'iki sha urebye buri ruhande rumwe ntago namenye ngo biterwa n'iki kuko buri rugo buri muryango ubufite impamvu yarwo bwite hari abapfa imitungo batumvikanyeho hari abapfa kuba umuntu yaragiye wamwijeje ibintu runaka yagira nabibone ibyo nabyo biri mu bintu bishobora kuba bibatandukanya cyangwa nibyo ngibyo biri mu rugo rwanjye kuba umugabo atita ku rugo yibereye mu bandi bagore ugasanga niho imitungo yitwara urugo rwe rumeze nabi nabasha kuba yatunga abana n'umugore we ahubwo akabasha gutunga abandi nibyo ngibyo birashoboka yuko byatandukanye umugore n'umugabo so ni byinshi bitandukanye imiryango buri muryango ufite ibintu byawo wowe watubwiye uti uranezerewe mu rushako bimeze neza ni nk'iyihe mpamvu cyangwa nk'ikosa umugabo yagukorera ko byinshi bituruka ku makosa ukavuga uti ibi bintu muhamagaro wanjye nkumazemo imyaka ihagije ariko bikagera ku rwego rw'uko bikunaniye kere ubuse ni iki umugabo wanjye kugeza ubu yankorera imyaka ameze nk'uwa mupasiteri wavuze ko atemera divorce iyo divorce hari ahantu ugera bikanga ahantu ugera bikanga ubwo se mu mwanya wo kugira ngo umugabo azanyice anyice muri urwo rugo kubera kwihambira nagenda ngiye ariko kugeza ubu ngubu umugabo wanjye sinzi ko avuze ni nk'iki yankorera mana nk'iki yankorera kugira ngo mpaguruke mu bana banjye ngende keretse wenda agerageza anyereka sayini z'uko ashobora kuba yanyica ikintu cyatuma anyambura ubuzima bwanjye wenda nicyo kintu cyatuma wenda ndavamo
Ruga twari turi kuganira imvura iratwimuye. Sara ari kumbwira ko burya ntago babyoroshye ariko ati ngewe umugabo aramutse bigere ku rwego rwo kuba yanyambura ubuzima ntabwo nakomeza guhanyanyaza. Wowe iyo urebye izi za divorce ziri kuba mu myaka yawe hari n'abamaze kuva mu rushaka ubu ngubu bari barashinze ingo bikanga biri mu bigutera ubwoba bwo kuba wabyinjiramo? Oya ntago byagutera ubwoba kubera yuko nkeka ko impamvu ntago ziba zisa. Nk'uko yabivuze habaho impamvu zitandukanye kandi burya hari aho umuntu ahanyanyaza ariko hari n'aho byanga. Gusa niba hari ikintu giteye ubwoba no gutandukana kubona urushako rwa separatinje nyine ntago biba bisa neza ntago ari byiza ni ibintu bitari ibyo kwifuzwa. Urabona nk'umuryango warubanye abana bagira agahinda habaho n'ibindi bintu bitari byiza byinshi nyuma yo gutandukana kw'abashakanye. Sara yari ari kutubwira uburyo afite umugabo wo muri filime ufite ukuntu ameze ujya mu nkumi bitameze neza ibyo byose muri rusange birashoboka wowe ugakina rori imeze neza umupapa ufite uburyo asenga agashimira Imana ariko uyu nguyu umugabo we byaranze yaramunaniye. Wowe iyo urebye ibintu ukina muri filime ukabihuza n'ubuzima busanzwe ubona ari iki gitera abantu kugira rwa rukundo rutari urwanyarwo cyangwa se urukundo rurimo ibinyoma? Ntawamenya by'ukuri usanga wenda bamwe hari ukuntu umuntu wenda aba yatekerezaga undi mu buryo atari bwo noneho bikaba byatuma ye njya mbona hari nk'umuntu ushobora gushaka akurikiye nk'imitungo ku muntu nari nzi ko ari iby'abagore gusa ariko n'abagabo hari abagabo bakurikira imitungo ku bakobwa cyangwa agakurikira umuryango n'ibindi ariko ngo ntabwo wabyita ko ngo umugabo ngo bamukoye babyita ko ariko ngo ari we wakoye cyane bakomeza gutsimbura kuri wa muco ariko urumva bajijishije hariho gukunda imitungo yego icyo kintu rero iyo ugiye ari cyo kintu ukurikiye mu by'ukuri nkeka ko uba udakunda wa muntu mu gihe wa mugani ibintu byagiye cyangwa se byahindutse n'ubundi cya kindi wamukundaga kiba kigiye icyo gihe ushobora kuhita ubona ko ntacyo akivuze ariko nkeka ko abantu bakundanye badashingiye ku kintu icyo ari cyo cyose bagakundana batitaye ku kintu icyo ari cyo cyose n'ikigeragezo cyose cyabageraho bakihanganira nubwo wenda wavuze ngo muri filime gihe ndimo ndakina ahantu heza ariko hari n'aho umuntu ashobora kuba yari mwiza agateshuka ahari nanjye wenda ku rugo rwanjye bizabaho mu bice bizakurikira ariko reka mbaze Diana ni iki kintu gishobora gutuma umuntu uryohewe mu rushako cyangwa se kwa kundi urugo ruhora rushimira Imana bigenda neza igihe kigera agateshuka ni iki kintu gishobora gutuma donc nk'umugore cyangwa reka nkubaze nk'umugore ni iki kintu gishobora gutuma umugore muri rusange ateshuka kabende yacu nyuma uwo bashakanye kaba yajya muri za ngeso zituma urugo rusenyuka? Ikintu numva gishobora kubaho numva cyaba ari uguhararuka wenda uwo mwashakanye birashoboka ushobora kujya gutya ugahararuka wenda uwo mwashakanye ukaba byatuma ujya hirya nibyo nkeka ko bishobora kubaho cyangwa ukaba wabona mu rugo byanze bya bindi witegaga ku mugabo wawe ibyo yakubwiye iki ubibuze bikaba byatuma abandi babifite bashobora kuba bagutwara nkeka ari ibyo bintu nka bibirahara bishobora kuba byatuma umuntu washinze urugo ufite mama yego mbere y'uko urushinga ibyo ari byose nubwo waciyemo imyaka 9 cyangwa 10 uribuka uko byari bimeze mbere mwaraganiraga umukobwa ugiye gushinga urugo burya nyina babaganira byinshi kuko we abazi byinshi hari n'ibyo ababona ukwiriye kwitondera n'ibyo ukwiriye kongera kugira ngo uzagire urushako rwiza ni irihe jambo wibuka mama wawe yakubwiye mbere y'uko winjira mu rushako kubwira ati ingingo iyi n'ingiyo uzitonde cyangwa se iryo wibuka
icyo nibuka yambwiye yarambwiye nje mu bintu byose bizaje bibaho kuko nagiye ndi mutoya cyane abantu ku buryo bibazaga yuko niba urwo rugo nzarurambamo none ndusaziyemo ikintu nibuka yambwiye yarambwiye ngo ngerageza guca bugufi singakunde kurakara cyane ngo mpite mvuga mbese yarambwiye ikintu cyambe yarambwiye guca bugufi icya kabiri nuzajya wakoze ikosa mu mwanya wo kugira ngo utere hejuru uko cyo gisaba imbabazi arambwa mu bintu byose bibaho cyo wihutira gusaba imbabazi mugabo wawe so mbigenderaho n'ubu ngubu akantu ko ariko kose yaba nakosheje naba nakosheje mbizi ko nakosheje saba imbabazi ibyo byiza ari nabyo nayo nama twagira n'abantu umuntu uri mu rukundo urwarirwo rwose umuntu udaca bugufi ntago byagenda neza teza amatwi rugaha cyangwa nawe ururimo urukundo ururimo ubimeze bite bijyanye n'ikizi bijyanye n'urukundo rusanzwe abantu bakunda gusa nkaho babica ku ruhande cyane ariko hari igihe nanone mba numva ntakwiye kubigira ubwiru ariko nanone simbisakaze bitewe n'intego mufitanye cyangwa se n'ibyo mwemeranyaho arahari se koko arahari intego ufitanye na fiance wawe ni nziza n'abantu bazazishyigikira yitwa nde umusheri wawe iryo zina rye ntagashaka ko rijya mu itangazamakuru iyo ngingo sa ubona ari cyo gituma abasore benshi yaba ari ku itangazamakuru cyangwa no mu ruhame kugira ngo azavuge umukunzi w'igihe kitaragera biba ari ikibazo simbizi na babinyujije hirya dore ari wowe ubimubajije sinzi impamvu babitinya ahari wenda nuko abatarafata wenda icyemezo ko ari uwo birashoboka avuga ati reka ndeke kumuvuga wenda ejo bizahinduka kubera ko nibyo nsigaye mbona ugasanga umuntu afite uyu nguyu uyu munsi yewe yateye n'ivi ibintu biraryoshye bira hafi kujya mu bikorwa ejo ukabona byahindutse ngira ngo ubanze aribyo baba batinya ko ashobora kumuvuga ko uyu munsi ari arine ejo akaba ari mu karotesi ubanze aribyo baba batinya ubanze ari nk'ibyo ngibyo kumuvuga n'ubushake bwe ariko ibyo aribyo byose buri afite impungenge avuga ati azamumurika bakamuntwara igihe kitaragera ntabwo turi buze kumuvuga izina rye ariko byanga bikunda hari imico wamukundiye yatumye umuhitamo nibiki fiance wawe yujuje ruga reka tuvuge Dan kuko rugamba we afite umugore ariwe Cherie Cherie afite izina muri filime Mutesi tabicira isoko nawe Cherie yankubita gahubwira afite imico myiza arasenga yubaha Imana icyo tukagihuza hari umuntu ukunda uwubaha Imana ariko wowe ugasanga ntayubaha sinzi Imana rero ko yaguha yafata ikintu kiza ikakiguha kandi wowe uri mubi so nibaza ko icyo turagihuje cyo kubaha Imana no gusenga ikindi afite indangagaciro nzima arubaha aca bugufi mu ngeri zose abato n'abakuru arabubaha kandi n'umuntu twumvikana muri byinshi ikindi atekereza ibyagutse n'umuntu mwajya inama mugafashanya muri byose yamaze kuba fiance waramu kwa kundi bijya bigenda ryavi Sara yari kuvuga arangira bipfuye yamaze kuba fiance cyangwa aracyari umukunzi bisanzwe iryo vi niba ribaho muzabimenya ariko ntabwo n'abadatera ivi abatabikunda n'ababona ari ibintu biraho ngaho ariko nawe igihe kizagira bigere muri niho bigana bikagana ha handi hatumye Sara yambika impeta hatumye Diana yambika ivanze by'amazina na filime ya mwembi mwahuriye muri filime umusonga ni gute mwahujwe ruga
Diana narisanzwe muzi hari byinshi bindi twajya duhuriramo bijyanye urumva turi abakristo twese no murimo w'Imana musengera hamwe oya gusa nzi ko usengera he muri assemble de Dieu hanyuma Diana ndi gushaka gukoresha Sara kandi Sara no muri filime hanyuma Diana muri divine best heza uri kwavuga hatuje divine destiny wari gutubwira ikintu mwahurijwe muri muri filime umusonga niyo filime ya mbere wari ukinnyemo cyangwa wari usanzwe muri sinema nigeze kubigerageza 2012 nibwo bwa mbere nari nkini imbere ya kamera filime yitwaga dufitanye isano ivuga ku bintu bijyanye n'abantu akunda ushaka kubyaraha akongera ukabyara hariya ejo abantu bakazahura bataziranye bakajya mu rukundo iyo nayo ikinnyemo 2012 ariko ntibyakunda ko nkomeza iyo ntuze nyuma yaho rero nongeye kugarukamo umwaka ushize ariyo nigeze gukina ariko nta girasohoka abanza ikima gutegurwa indi ni iyingi ari nayo numva nshaka gukomerezamo cyane musonga kabisa acting yawe ni sawa ngira ngo abantu barayibonye twanayipininze buri wese ashaka kugenda akayireba ukongera ukagaruka ariko barebe bahere kuri episode ya mbere niba ngombwa bahere no kuri trailer kugira ngo barebe umusonga bigende neza hanyuma Diana wowe ni musonga niyo filime ya mbere wari ukinnye cyangwa uri horagiye mu bintu by'ubuhanzi imbere na kuririmba kuririmba ndabikora ariko no film mu rusengero wacu ndirimbo muri worship ariko mfite n'indirimbo zanjye giti cyane ndirimbo ziri kuri YouTube umuhanzi kazi nkabona kuganije nk'umuntu muri filime gusa Diana turi kumwe none rero na Dan usibye kuba bombi barahuriye muri filime n'abahanzi mwese mukora umuziki ariko Diana nibwo bimbwiye niko aribwo nkubonye indirimbo za Diana ziri kuri YouTube wazireba ukiye kuri YouTube channel yitwa Diana Mucyo ukabona ibihangano bye n'umugabo we nawe n'umuririmbyi n'umugabo wanjye n'umuririmbyi nzabasura urugo tugirane ikiganiro Dan nawe uri umuhanzi ukoresha amazina y'ubuhanzi ni Dan M Gakwaya M simbura mugabo cyamoka M konyine ajya kuri channel nyine kuri subscribe voilà subscribe ni ngoma kuri channel zabo banze urebe filme byose n'uburyohe kabisa ndifuza kumva ijwi rya Diana ariko turirimbira Savio amutwereke wenyine tumurebe neza okay kumutonda namwe yamaji biravamo ya hari indirimbo yanjye yitwa Uruwera nakoranye n'umugabo wanjye ya reka ngira ngo naririmba gakorasi kamwenda n'igitero kimwe gakorasi gatoya kakandi nawe muri dushe iyo uri kwirebe nawe uri kuririmba bya bwa buzima ubundi burimo kwakundi uyiririmba bikujemo uri mu byawe ari kuri wenyine akorasi kawe karavuga ngo uruwera mana yanjye uruwera Yesu uruwera mwuka wera uruwera usingizwe ako nagakura uruwe kwiyitwa uruwe ubona n'ijwi ry'umugabo wawe nawe urabyumva ukina amata hanyuma Dan nawe reka nkugereho hari ahantu duherukana i Butare twaje muri screening ya filime yitwa Ijuru tuvuga nawe urabyibuka uri kuririmba n'abandi baririmbyi bagenzi babimeze neza nawe reba chorus uririmbira abantu ku ndirimbo yawe iyo wifuza iyo yose reka mvuge kuri iyi ndirimbo nishyashya irimo irasohoka uyu munsi irasohokera kwa Pastor P ndashaka no kwikora video izabageraho iminsi iri imbere ni yitwa ikiganza cy'Uwiteka ikiganza cy'Uwiteka iri no kuri channel yawe nda kuri Dan Gakwaya urarishyize yego mugihe cy'ibibazo mugihe cy'ingorane
ahubwenge bwananiriwe banyimbaraga bacokoye nabo nyikiganza cyawe kinyiza nabo nyukuboko kunzaniri humure nabo nyikiganza cyawe kinyiza nabo nyukuboko kunzaniri humure burya koko manura hamaye turishimira ba ikakumvira burya koko manura hambaye tegeka imisozi igakurwa hayo kiganza cyawe nicyo kitubeshejeho mbabazi zawe nizo ziduha amahoro ni wowe ukinga nihagire ukingura wakingura nihabe nta n'umwe wakinga. Wow. Uri kuririmba gahora umushyizeho mikoro wanga gukomereza. Nago nyizi ne oya. Agarinzi mishashe. Eketswa kuno nyine umumenyereye umuntu. Turirimbe nk'indirimbo mwahuriramo bikagenda neza. Jesus nago. Sinzi ko twayibona. Nagize mu bivuga ngo sinzi uko bigenze. Mwari turirimbiye ndabizi neza ko mwizi. Sinzi uko bigenza. Sinzi uko bigenza. Ejanti. Muze tugende nta kibazo. Dana ari kugusaba ko ari butere indirimbo ugahakana. Nayitere njye ndamwishyura. Sinzi uko bigenza. Sinzi no kubikora icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana sinzi uko bigenza sinzi uko bigenza hoya sinzi no kubikora icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana hari ukuntu ubikora iyo utegetse bigatungana hari ukuntu ubikora iyo utegetse bigatungana. Ubundi nkunda gutungura abantu bigakunda. Uradukoze nyine. Bombi bahuriye muri filime yitwa Umusonga, genda uyirebe. Ni filime nababwiye nimuhere kuri episode ya mbere, nibwo muragira ibihe byiza. Ni Diana turi kuganira ndetse na Dan Mugabo Gakwaya bitiranwa na Celeste. Kwanza muri nishuti cyane kuko ari ubwa mbere nambabonye muri kumwe. Hanyuma turi gusoza iki kiganiro, filime twebwiha abantu mu buryo burambuye. Diana, ni iki wabwira umuntu uri kukureba none ahangaha? Umuntu nabwira uri kundeba none ahangaha ni uko bakomeza kudukunda mu Musonga series, bagakomeza kudukunda muri filime yacu, bakayikurikirana bakajya banatubwira muri komite uko bimeze aho babona tutabigenje neza, bakaduha ibitekerezo, bagakora subscribe, bagakora na share, kuko ni filime nziza cyane irimo inyigisho nziza pe twumva twizeye. Kandi barebe ibihangano byawe kuri YouTube, kuri channel yanjye ni Mucyo&Dan. Hanyuma gira ikintu ubwira abantu bari kukureba Mugabo. Icyambere no kubashimira, mbashimira ko bakomeje gukunda
umusonga series baratwereka urukundo commentaire yabo tukabona yuko rwose hari cyo irimo gukora muri societe nyarwanda kandi tunashimira abanyiri igitekerezo bashyizeho ahantu ho kugaragariza impano ariko nanone dutanga ubutumwa bwiza so rero nanone nanje baze kuri YouTube channel yanjye ni Dan M Gakwaya bakore subscribe ndetse bakomeze batwereka urukundo ariko iyi filime rwose mana yanjye mudufashe muyikunde muyiryoherwe kuko ni filime nziza muri filime ziba bayirebe kabisa reka dushimire Sara na Rugamba mwakoze cyane kuduha uyu mwanya mwakoze cyane kana turanabashimira tagushimira kitawe mwemeye kuganira natwe n'umukameramani wemeye gufata umwanya we akatufata amashusho meza kutuma Sara Narugamba mwakoze cyane no kuri kuduha umwanya wanyu n'abakomeza kudufasha muri filime musanga n'abaturashimira Imana ikomeze wagiriye neza Rugamba na Sara bikomeze bigende neza mwakoze cyane Chita Magic